mu bintu nanga nanga ikintu gisagarira imana cyangwa se umwanya w'imana mu buzima bwanjye. Hano hari abantu bigeze bajya muri stade habayo nk'inama runaka. Mu bushakashatsi nakoze, perezida wacu iyo ari muri stade n'umurwayi wa diyabete arakira ikaza kugaruka yahavuye. Asifemu kandi diyabete n'uburwayi butihangana n'umusazi urimo bakinze yinji ubwo ibisazi biratuza kuko hari ibindi bipatosi bihari biratuza kugeza igihe umukuru agize gute arangije ijambo. Uwo ni umuntu asifemu. Uwo ni iki? Umuntu wagizwe umwami ni iki? Nishoboye byose ahabwa icyubahiro kuko Bibiliya ivuga ngo abakubaha tugire gute tububahe. Dawidi n'igihe kimwe yigeze akata ikinyita cy'umwami ngo twara n'agacuma ngo ageze hirya gato arahamagara ati yewe mwaba mwamenye igihe nagereyeho. Akimara kubivuga gutyo ngo agire ubwo abahinda umushyitsi aravuga ngo navogereye nakoze ibidakorwa. Asifemu ndashaka kuvuga ikintu cyitwa kubaha iki umwami ufata ku mbunda no ku nkoni byaba bivuze ngo uwo ngo azahita apfa mumbarize ngo urumva urinde. Asifemu umunyarwanda yaravuze ngo wambaye kirezi namenya mumbwirire ngo ngera wakira agaciro. Mushiki wanjye ntuzongere kugarata ngo ntago bikwiriye urabikwiriye niyo mpamvu uriho kugira ngo ubyinjiremo. Ubu mu bintu utanyatuza niho nyatuza kwiyemera kuko niniyemera ntabwo nibwemera n'undimo ninza kwisuzugura n'undimo ndimo musuzugure. Ntabwo wabinyatuza murakore tujya tugira ibintu byo kwatura ibitaturwa yayo. Asifemu kugize ukomeye iragukomeza yamara kugukomeza ikagushyira mu bakomeye yamara kugushyira mu bakomeye ikakwemeza bakomeye. Twakomeye samashyi mwababyeyi mwe mujye mushima Imana muzi ko kera mutavugiraga imbere y'Imana natwe tureshya gutya. Nageze hano numva naneze ndavuga ni kuva navuka njya cyane bakavuga ngo usa na runaka ngo mupfane iki ni ntaweze ariko nageze hano mpita mbona umuntu neza tungana tureshya dusa ndavuga ni Imana n'igitangaza. Asifemu uje umuyobozi wanyu tubabona batavuga ubu ntabwo mwavuga ngo turi impanga mubwire ngo nugera hejuru mu ijuru n'Imana uzasanga isa nawe. Asifemu uyu mwana bamufate ndashaka kuvuga ibintu bice twarangiza tukagira gute tugasenga jubahagaze imbere ntabwo ari igihe cy'ubuhamya ariko ibyo mvuga ni Yesu wagize gute wabishyize muri njye kubw'isezerano hanyuma yo gukurwa mu muhanda byo mu wa rumogi natangiye nduvaho ngeze ko ngezeho nywa amabura atatu nduvaho ngeze aho nywa amakesi abiri ya mitsingi nkayarangize. Yesu yashaka guca muri wowe ashaka kuzagaragaza
uwo ari we muri bo mubwire ngo ntagamuruka bigenze hari abantu bajya bavuga ngo imana yari yarangije cyangwa ngo mana wiyeranje mubwire ngo ntabwo imana yiyeranja iyeranje wabuze uko agira wahumbye kunikanya ariko imana ikora mu bigega ikaguhereza siyo sikabimenye afite ubuhe ngera imbere y'uyu mwami nabiraranye naranabiteguye ninjira mu nzu ye ari ubwa mbere mfatwa amateko njye nafashwe ku ngufu uko muza mukaza mugaterana imana ikavuga ati nukuri ndagushaka nkorera nzakugira imini njye siho byanyuze nubwa mbere nari ninjiye mu rusengero kuva navuka ngeze muri 30 ngiye ku n'icyenda mpagaze mu butwari bw'isumba byose narabatijwe mara imyaka 2 ntarareka urumogi ngo mbishobore ndi umunyedini ariko Yesu araza ahita ahindura amateka imyaka 2 irangiye ahindura amateka mpinduke cyaremwe gishya ndamubwira ngo kubwiye ngo nzagukorera nzagukorera gute kandi ntarigeze niga navuye mu ishuri 9-2 mvamo n'izi myaka 3 nabwo ntarava mu wa mbere sazira mu wa mbere nigira ku rubaho rw'igiti kandi murakirisha umwami bajyaga barundemesha mu mutwe ubwonko bukayaga kera nta mikino bagiraga ntabwo ari nk'ubu bari mu bubu ntibakubita kuko bazi ko ribu yabatwara twe baratubagaga moshe bajya kubara ngo ninjye watsinze bagahera inyuma bakavuga ngo bosco n'uwa mbere mu bayabuze nataha nidunda ngo natsinze kumbe ni mu bayabuze sinsesengure ngo numva ngo mu bayabuze uwo ari we inda nivamo nta n'inyuguti n'imwe nari na medita maze gukizwa kuva 2017 nibwo imana yanyigishije kugira gute gusoma ndayibwira ngo iyo ufashe umuntu ukamurwandiko urwo rwandiko nirwo rumujyana rukamuzamura ahantu ugomba kumugeza asifemo bajya imana yajyaga imbwira ngo izamu umugore abakobwa turi kumwe bagahita baca bakavuga ati kwa kina yesu ntuzamunyerekezeho bantu bagufi kurambagiza biragorana uyu najya bishima mujye muterera imana impundu muvuge ngo byavuye mu bwura bwawe biragora kabiri kuba udafite ikofi ngiye gushaka nshaka mu rugo rw'umutambyi mukwa 200 bari kumukwa 1,800,000 barayangira babwira ngo no gupfa nabica asifemo mubwira ngo tuvugirwa n'imana kakubize ntarize ayanjye ubwo ubwo yanatakarijeho andi nayigiye mu bigunda no mu mihanda vuga ngo arimo arakora akazi neza aya nizo ari kugakora nibyo kajya wiga siyansi ntajye narindi kwiga za mwuka za zimeni wiga zimwuka asifeho amen aha ngibi bisazi yesu yesu yaduteretsemo mu rugira iki baravuga ngo ni bipatosi ni bisazi n'ibitagatifu byeje nizo sifa kamu ibi bisazi rero iyo utarabitunga ntabwo abantu bamenya kuri iki kuri umuhanuzi cyangwa se kuri umurokore nibyo basi mbwira abahanuzi kuba akarere katarakumenya kuri igihugu ibwami batarakumenya kuri umuhanuzi ntuzatubeshye ngo uri umuhanuzi cyangwa se urimo urabyiga ibwami bataragutumaho bavuge ngo turashaka umuntu narose muzavuga ati nkeneye umuntu narose mumucakire asa gutya na gutya ameze gutya na gutya ngo baguhige mpakugezeje kajya gusobanura ibyananiranye
ntakuburaka mu ariko usanga mukanya umuntu yiyemereza nka dondo ego nyine ngo ndumuhanuze ah oya tuza tuza iyo wigize uwakuze yesu arahagarara akavuga ngo reka menetse akakanda mbanze ndebe ndebane nako neza yesu yavuze ngo nushaka kuba mukuru ngo uzabanze wigire umwana mutoya neza kabiri ngo nuba mukuru utashye ubukwe ugataha ubukwe yego ugataha ubukwe ngo uzirinde kwicara imbere ngo kuko niwicara imbere ngo bazaza bahagukure nibarangiza bagira gute bahicaze undi ngo ariko niwicara inyuma bazaza bahagukure bakuzana imbere ngo kandi nibakuzana imbere ngo ntawe uzaza kuhagukura ngo nubwo haza umushyitsi umeze gute vuga ngo yesu yaraturangiye oya mubwiye ngo yaraturangiye aka gaciro ko kubana njya kuvuga ibintu bike dusenge hano hano narahakunze mpamvu narahakunze ni iyi Habimana mu mpano imana yampaye ntabwo ari ukwiyemera kandi nakwiyemera naba nemera imana indimo oya ntabwo ndi bubivuge ngo uri bumpereze na bibiri oya hehe soko ndemye njyewe hari n'agaruko nahamagawe oya ntabwo ndi bukubwire ngo birashyushye kandi bikonje oya hehe ntego yanjye niyo kugutereka mu gituza cya yesu yarangiza akagushyira ahadasanzwe asifiye umuntu maze iminsi mbwira abantu ntabwo gusenga gusa bihindura ibintu reka mbahure urugero niba ndabemeza ko gusenga bihindura ibintu tujya kuvuga ibintu bike dusenga niba ndabemeza ko gusenga bihindura ibintu barimo bose biramutse bihindura ibintu bariya barozi duhora tuhanganye nabo ntabwo bazahagaruka mu rusengero kuko ayo basenga yabahindura ntibongere kuroga birabasaba gusenga ariko bakagerekaho kureka kadusomere reka badusomere ibyanditswe byera reka dusome mu izina rye haleluya ibice 28 umurongo wa 10 turageza kuri 15 reka dusome mu gitabo cy'itangiriro ibice 28 umurongo wa 10 umutwe w'ijambo uravuga ngo imana reka dusome mu izina rya yesu umutwe w'ijambo uravuga ngo imana ibonekera yakobo mu nzozi yakobo ava i betisheba agenda yerekeje i harani agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze yendibuye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira ararota urwego rushizwe hasi rukageza umutwe mu ijuru abamarayika b'imana baruzamukiraho bakarumanukiraho kandi uwiteka yari ahagaze hejuru yarwo aramubwira ati nduwiteka imana sogokuru aburahamu imana ya isaka iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'umuryango wawe n'urubyaro rwawe
urubyaro n'urubyaro rwawe dukomeze ruza wana n'umukungu go hasi uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mwisi izaherwa umugisha dore ndi kumwe nawe nzakurinda aho uzaza hose kandi nzakugarura mu gikingi muri iki gihugu kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye mwakira ijambo ry'Imana ugenge Imana muhe umugisha mwinshi amen Imana muhe umugisha mwinshi yitere Mungu akubariki sana tujya kuvuga ku isezerano iminota itarenze itanu tusenge asife Mungu amen hanyuma duhite dusenga hanyuma ntabwo ndi bubikire hehe ntabwo ndi bubijyane kuri Yakobo uriya watambutse nkunze kuvuga ubutumwa bwerekeye kuri jyewe kuko ninjye uri hano ninjye muri kubona asife Mungu umuntu najya kuguha ubuhamya akakubwira aho yavuye azaba ari umuntu mwiza kuko aho ugeze uri murahareba kanuvuze murakumvise nakubwira ubuhamya bwaho yavuye azaba gufitiye umumaro kuruta kukubwira hageze kuko hageze uri muragira gute uri murahareba uyu ni Yakobo igihe kimwe ng'Imana yamuhaye misiyo iramubwira ngo nagende icyantangaje ngo yageze aho bita i Harani ngo hageze biba ngombwa ko bumwiriraho ntiyajya gusaba icumbi ngo arangije avuga ati uko biri kose ndaza kurara kwa kagasozi ngo yende ibuye mu mabuye yaho ibuye ryasobanuraga Kristo kandi Kristo yari ataragaragara ngo yihishe uwo ari we ibuye ni ryo ryabaye ibuye ribaho ariko riyoberanye bumva urutare bakumva ibuye ariko ntibamenye ibyo ari byo Imana rero yari ibizi ko Yesu akoze muri icyo gihe kitazwi ariko kandi igihe kizagera akaza mu isezerano rishya akaza ari buhindura amateka Adamu wa mbere Bibiliya ivuga ko yamushyize muri Edeni ifite umugambi wo gushaka guhindura amateka y'ibyo yashakaga Adamu yigira nabi acumurira mu ngobyi ya Edeni bacumurira avuga ngo uko biri kose nta wundi muntu nabona uri bubasha guhinduka Adamu akazagera ku cyo nshaka Imana yitegereje iravuga ngo reka ndebe mu bamarayika mu bizima bine mu basafi ndebe uri bubasha kujya gucunga umuntu ngibahe mesaje irababwira ngo niyemeje ko numva nshaka kugira uwo ntuma ko ari abana banjye nkeneye bariya bari hepfo hariya nkeneye ko batungurwa kandi bakaba badasanzwe ngo bitegereze aho duherereye ngo babone ugiye gucungura ngo azanyura mu bintu bikomeye babonye azaca mu bintu bikomeye bareba filime yabaye kuri Yesu yose bayitegereze baravuga bati twebwe ibi bintu ntabwo twabishobora kuva icyo gihe ngo bahita barura ngo barubama bazamura amaboko bavuga ngo mpamure kuva icyo gihe nta yindi poromosiyo barongera kubona cyo kureba Imana hehe mu maso niba Bibiliya ivuga ngo abana b'Imana bazagirirwa umugisha wo kugera mu ijuru niba Bibiliya ivuga ngo bazacira imanza abamarayika impamvu tuzabacira imanza ni iyihe ni uko uzagera ku bumarayika
wagombaga kugucungura ukamubwira ngo kubera iki wanze kuza kucungura kubera iki akarengane kambayeho nagombaga kugera kuri ibi n'ibi warangiza ntuje ibyo bizaba urubanza kuko ntazabona uko yiregura hanyuma firime izabaho ni nuko azamanurwa wowe ukazamuka wajya mu ijuru wakamanuka kuba ahandi yakwifurizaga kuba dufite uburemere bukomeye imbere ya data wa twese biyaburanga imizima ahanga ibyaremwe byose ngo bitegerezanyije amatsiko ngo uyishyurwa k'umwana w'iki w'imana ndakwifuriza kuba mu mubare w'abantu bategerezweho kuzaba iki umwana w'imana kuzareka bya bindi batubwiraga hanyuma uyu yakobo ngo amaze kuryama arasinzira ngo atangira kurota nka za mvuzi wagiye ugira atangiye kurota ngo abone urwego rushinzwe hejuru ngo hasi rukageza umutwe mu ijuru ngo kandi ngo abamarayika baruzamukiraho ngo bakongera bakarumanukira ngo kandi witeka yarahagaze hejuru yarwo asutsemo wari uzi ko hari urwego ruhari hari abamarayika bahari bashinzwe ubuzima bwawe bashinzwe imibereho yawe bashinzwe aho ugomba gutura bashinzwe uwo ugomba kuba we ibyo iyo ubihaye agaciro imana irururuka igatanga avantaje muri ba bamarayika igisubizo cyawe kikakugeraho bitagoranye iyo ushaka ko imana ikora ibikomeye wirinda kwirwanirira iyo utirwaniriye iyo imana iraza ikabana nawe igakora ibikomeye asutse mu uyu yakobo ngo imana itangira kumwereka ibintu izamukore irangiza imuha isezerano rikomeye cyane iramubwira ngo uhereye none urubyaro rugukomoka rwose uzahwana n'umukungugu we rwo ku nyanja niyobozi ntibizagutera ubwo abantu ntabwo ari ngombwa kuhamagara ahubwo abantu bazaza tuzaza kubera misiyo yande ya yesu donke ntabwo turimo tuza kubera yuko ari uko tubishatse cyangwa aho ubishatse tuza kubera misiyo y'icyo imana yakuvuze kugira ngo uzabirebe haze kugira umuntu umena amavuta hasi ntiyashakire aho bari mu makaro incishi zirahagera utazihamagara bishatse kuvuga iki adafite ubuhanuzi muri we imana itaramunyuzemo ngo imunyuzemo kureba no mu maraka yacu ntabwo twaza kwicara iruhande rwe icya mbere nta kawunga ihari ngo turi bucyure imifuka icya kabiri nta miceri ihari ngo turi bucyure imifuka rero ntawakuzi ariko kubera icyo imana yamushyizemo tukazanwa nacyo iki kintu kikazasohora ahari cyangwa adahari akabimenya cyangwa ntanabimenye uretse ko bibiri ivuga ko usabwa kwihutira ku mutambyi ukitwaza ituro ukajya kumubwira ko byakemutse kugira ngo imana ibone uko isohoza ibindi sifokamo ntabwo umugisha usengerwa umugisha urakorerwa gusenga ntabwo babivuga ahubwo gusenga barabikora sifokamo gusenga ntabwo babivuga gusenga bagira gute barabikora kubikora ni iki bibiri iravuga ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu donke icyo urimo ukora icyo urimo ubiba nicyo ugira gute nicyo ugarukana hari kondisiyo nihaye niba ari defo yanjye simbizi sinjye nura nafite amafaranga y'inote ariko ntimuzanyigane nabwiye imana ngo amafaranga atagaburira umushumba buri wayoboye ntabwo nzayashyira mu giseke ubwo n'uburozi bwanjye buba muri iki ngo ntimuzanyigane impamvu nabikoze ni iyi mana yigeze inyereka abantu bavunje
ibishiza bitanu agahiga ijana byo gushira mu giturisho irambwira ngo niyo nje kumutabara uwo muntu mburaho muhera kuko nje simpanga ibice ndavuga ngo ntabwo nzongera gihe kimwe nari ndi mu itorero rimwe niyo kubona mbona umuntu atuye ibicari twari twicaranye mu masegonda make baba barabimugaruriye batongera wakira ibyawe bati nakibazo byaranyigishije ndavuga ngo wasanga aba bantu atari ubuyobe wenda ririndi yera ku bagize gute bafite ridasanzwe najyaga ntera haleluya iyo umuntu w'imana yavugaga ngo nta muntu uzi imbere y'imana ngo atahamara amasa natera haleluya zipigaca zakoze igitangaza kiremereye ndiyiri dini mu rusengero narubayemo imyaka irindwi n'iyanebukadinezari mu ishyamba ndwirirwamo nkaruraramo kundi cyane ko nari ndi mu ikipe yacuruzaga indaya nta muntu wageze aho rero uhindukira nabo nasizeyo baracyarinze zengero abandi bishwe na za sida hano konvesheni yiri nageze bibiri na cumi na bibiri na gatandatu dukorera uwo mwuga ibiki byose mbikorera aho ngaho ngiye no gukizwa ngirizwa aho ngaho sifa kwa mu kuva wambwira cya gihe ngo imana imara yo gusengera ngo nahise mpindura nari maze igihe ndwana nabyo niba kandi yarambwiye kugenda wandikiye itorero ubwire ko usohotse ubu nageze muri openi dowa openi dowa itorero dufunguye vuba nabwo ryari icyumba nagiye kwigisha bahita bambwira kukiyobora ugihagarariye abahanzi tumugabo w'umuzungu arazagura ibyuma ibintu byose kirahari ugati mbonye abashaka gukora ngamuze dukore asifemo burya wavugaga kwimikwa hari n'urabivuze ari hariya ibyo byose byanze nabyibonye kurumva imana idakora ako mwayivugirisha ubundi ababyeyi iyi mana irakora yanyubakiye urugo nta mama nta data ihuruza abantu umuntu wa mbere nabwiye kuba pere umugore we yari ayamuhugura arambwira ati nyiri dini umenye ko uzabaga ukifasha umenye ko nta wundi muntu agira bukeye abivuyemo n'uwo abaye pare yabaye pare kubera umujepe imana yari impaye ugereranyije abyumvise arambwira ati ntasoni umwana bakenera mu mwanya ahita aba pare muheruka icyo gihe umugore we anzanira gato yataje cumi n'ebyiri ntanatanu nyitanze kandi imana izi kwikorera umugabo umwe yitanga fanta umunani uwo mujepe ahageze ataba abantu bahari fanta mufite zingana iki zirabakwira batihoye ni umunani gusa batumuza n'izindi umunani igitangaza gikomeye ni uko nta muntu ku rusengero aho ngaho wigeze akoresha ubukwe bufite fanta nk'izange kuva rwakubakwa bakoze inama abadiyakoni burangiye baravuga ngo aka kantu kahaye iki imana nta kindi ni ugusinda rero hari igihe muzanyine ubu ubwo iyo biza kugenda afatira ntabwo njya mba umushyitsi wuzuye imana ugasanga abantu bameze ngo yajya gukomeza imana yarambwiye ngo siporo y'abarokore ni mu nzu y'imana barimo basirimba irambwira ngo nta ndwara z'ibyorezo zizabafata muri kovide nasenge abantu batari bake ntabwo nigeze mfungwa nge nacaga ahantu abapolisi bakamaza ngo muze urimo urajyaheye asufemo n'abakomeye imana yatugeze batwita ba muzehe bakatwubaha ko turi ba muzehe asifemo bakatwite ubu nta hantu bajya bantangira kuko yose yarabikoze niyo baje ku musozi dusenga bafata amagurupe y'abandi iyange bayigeramo nayibwira ntirebe data ngo mwuka w'urondoza iyo ndondoye uwa mbere bose bahita bapfukama bashaka babe bambaye inyenyeri zimeze gute baravuga ngo icyubahiro ni cy'imana baravuga ngo mureke ngo uyu muntu nadusenge natwe duhuze n'imana asifemo iyo imana irakora mwana yambwiye ngo ijye kukuzana vandarateri vandarateri nicyo kintu shitani yahagurukiyeho hagiye hagurukira
umuyobozi bumanutse bati abantu bazapfa hano ni mu mwoba ariko imana yambwiye ngo ijirije ikintu ushaka kubanza gukora asifemu nta muntu urwanirira imana imana ifite amaboko ahagije vuga ngo ifite imbaraga zidasanzwe pawa ubu kubera icyo imana yamvuzeho ndi mu isezerano mvuye mu bihugu bibiri nabyo sindabyita ibihugu ariko impamvu nabyise ibihugu nuko nageze aho bavuga ururimi ntavuga ngezeho nsanga mvuga rumwe nk'urw'ihene ngeze ku mupaka bajya muri telefoni utababwiye pasiwadi ari abagabo ntabwo boroshye bamuze icyo gihe muri kongo byari bimeze i bugande byari bimeze ukuntu bambwiye ati uyu muntu muri uyu bugande bite ugiye gusa kujya kumara iki ibintu byose cyakora amahirwe cyandenge bagiye basanga ibintu byose no gusenga basanga mesaje zose no gusenga nicyo cyandenge barambwira bati iyo uhingukira mu bakongomani ntabwo wari bugaruke ndavuga ngo nshimiye imana ko mpingukiye muri mwebwe ni abagabo bavuga umuntu akabira ibyuya ari umugabo agatitira mpaka amanutse hasi nta n'ikibazo afite nta n'icyaha yakoze asifuye umuntu ndagiyeyo urare imana imana inkoreshereza y'ibintu bikomeye mbana n'umusemuzi kugeza ntacyo akagera araho ntacyo rimwe banjyana ahantu mu rugo rw'abasazi nari narabwiye imana ngo nk'uko uriya mubyeyi avuga ngo yabwiye abantu ngo bate ngo umuntu ngo na tesiti ngo na tesiti atesitingi yesu ngo yesu arakora ndangije ngezeho usanga ni mu basazi gusa hari harapfuyemo mama wabo ari umusazi yicwa n'ibisazi n'abandi nabo babajyana buri munsi hehe mu bitaro ndavuga numva rero yesu mvuga ururimi rumwe nk'urw'ihene ntusibye urundi wantije ni nubwo naruvuga aha ntibamenye ibyo aribyo ndashaka kugaragara hano ndasenga kugera ku rwego bababazwa n'uko batazi ikinyarwanda cyangwa ntazi igiswayi bose barakira na bugingo n'ubu ntawe urongera kurwara ibicurane hariya asifemu imbaraga z'imana zirakora zigahindura amateka wowe ngwino usenge ukiranuke ibindi mani izagira gute izabyikorera ubu nta mwanya mfite wo kujya ku masoko ngo ngiye kwirirwa nshaka ibintu oya hari abagomba kujya kubishaka bakaza babaririza bosco aba hehe nta mwanya mfite wo gushaka telefoni baba bagomba kujya kuzigura bakaza bazinzaniye oya nta kintu njya nishakaho na kimwe ndahagarara nkabwira dati nkabwira nti uko najya guhahira umwana wanjye nanjye ndi umwana wawe kandi abana mfite sinjya mbita abanjye kugira ngo itazantenguhe ndayibwira ngo ntabawe niba burara akazi yako niba bwirirwa akazi yako n'ibyawe imana yarangiza igahita itegeka sifa kwa muntu uyu yakobo imubwira ijambo rikomeye irambwira ngo ntabwiza musiga itarakora ibyo yagize gute ibyo yamubwiye kandi musezeranya kuzamugarura hehe mu gihugu imana yagukuye mu cyaro ugeze i kigali kigali tuyite iharani cyangwa se tuve mu gipagani tuze mu ijambo tuyite hehe iharani uhageze nta mahoro wagiraga uraryama urasinzira hanyuma aho wageze ukaryama ugasinzira urimo urarota iki icyo urimo urota rero bari cyo uhagararaho kugira ngo imana ihindure amateka yobu yavuze ijambo rikomeye mu bice 33:14 aravuga ngo imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu yabyita cyangwa atabyita mu nzozi mwiyerekwa rya nijoro igihe abantu basinziriye bashyizweyo ngo nibwo ibasanga ikabumvisha buri kimwe cyose impamvu yavuze iri jambo hari igihe kigeze kigera muri bya bibazo bye ntarinze kurondora ngo agire ubwo abantu bose bamushyira hasigara umugore wenyine kandi uwo mugore nawe asigara ari kugira gute amubwira ngo nayihakane ayitukira mwica ngo nta mikino igira arayizi ibyamubayeho murabizi kubera iryo jambo yageretseho mu bintu yasigaranye ni we wenyine biriya avuga ngo ajya kubyara ngo agire abakobwa bafite uburanga ngo kuruta abambe umva imana ibe ari igitangaza
muzacunge abantu babuze imfura iyo agiye kwivuga n'abana be ahitiramo na nyakwigendera iyo ari hagati cyangwa uwa nyuma ntabwo amwibuka ariko iyo ari imfura nishaka ivamo imaze amezi abiri iri mu nda aravuga ngo hari na nyakwigendera ngo imana yagize gute yashingiye umunyarwanda aravuga ngo ubuze imfura agira gute ngo ati bihekwa kugira ngo imana itababaze umwana wayo yobu ngo ihita ijya mu mutwe iraforomata imaze guforomata ibya mbere byose bivaho irongera ishyiramo ibindi imaze kubishyiramo ahita abona ko ari bishyashya natwe bitugezeho tubona ko ari byo bishyashya hari ibintu wahoranye byaragucitse hari ibintu wahoranye byaraguhunze hari ibintu wahoranye warabihombye ariko mu kwizera imana imana yazana ibindi kuri yayindi ya kabiri igakora ibikome dukomere imana amashyi ntacyo bitwaye imana ijya ivungira umuntu mama imana yambwiye ngo hari ibintu wahombye byinshi yambwiye ngo hari ibintu wahombye byinshi n'inganda yakubwiye ntabwo ziraza ibigo yakubwiye ntibiraza yambwiye ngo hari ibintu wahombye byinshi ariko yambwiye ngo igiye kuza gukora ibidasanzwe kabiri hano utuye hano yambwiye ngo ntabwo ariho uzasaze nabonye usazira mu muzi igize mu muzi imeze ukuntu ubwo zamuze imyeru asifemo imana yambwiye ngo ije kukubakaho ikintu cyitwa itorero irambwira nuko najya nkunda kuvuga ariko imana yambwiye yambwiye ngo ije kudesitifu ije kugushyigikira mu buryo budasanzwe hari ibintu bimaze igihe bigucunda imana yambwiye ngo ije kubikuraho kabiri desitaya wini moriya darayi yambwiye desitaya binivo ngo hari ibintu bimaze imbere iminsi bikugora ariko imana yambwiye ngo ibigukuriyeho